Acabaye kidasanzwe cyabaye nuko nyine dutsinze ngira ngo uko byagenda kose twashoboraga kunganya twashoboraga gutsindwa Asigari yashoboraga kuba yanganya mbese ngira ngo wari umukino mwiza nashimira abasore uburyo bitwaye nyuma yuko twatangiye dutsindwa igitego ndetse tutanakina neza kwabonaga ko ngira ngo tutameze neza imbaraga zari nkeya ubushake bwari bukeya ariko binatuviramo gukora ikosa nabwo ari nayo kwari ikosa ryacu ko ni ikosa ryacu twananiwe gukura umupira ahantu hangombwa hanyuma birumvikana iyo uhagaraye n'umukinnyi nka Chabalala ntushobore gukiriyaringa umupira agomba gukora nka biriya yakoze ngira ngo rero yadukosoye ntabwo byaduciye intege twakomeje ku nanone kuguma muri objectif zacu muri animation yacu hanyuma first half tujya inama nanone twumva niba dushaka gutsinda iyi match urashoboka ko twakwishyura kuko hari uburyo bwagiye buboneka bwa makona haba kuma kombinaza atandukanye ngira ngo twumvikanye ko dukeneye imbaraga nyinshi kora ko twakinaga na adversaire mwiza nawe wari watsinzwe washaga nawe kugira ngo ntatsinge match ya kabiri ikurikiranya ngira ngo rero byadusabye imbaraga zidasanzwe kandi nashimira abasore uburyo batacitse intege bakomeje kuva mu mukino tukishyura tukanatsinda igitego cy'insinzi. Kuko nkubwiye ngo narico nahinduye naba nkubeshe ntacyo de special nahinduye twahinduye gusa tu morale kumotiva abakinnyi no kubumvisha ko igitego twatsinzwe atari igitego gihambaye cyubakitse kubera ko wenda tutahaga twakoze amakosa ni ikosa ryabaye ry'umuntu ku giti cye kudakura umupira ahantu hangombwa. Ebyo rero ntago byaduciye intege yari motivation gusa yari ijambo rya motivation naho ibindi nta bine twavuze bidasanzwe uram prosime igihe cyose ntago iba kubera ku muntu yakoze ugiye kumuhana oya ntago ariko bimeze John ngira ngo wenda ntago yakinye nabi ntago yakinye nabi biriya bibaho ni erenzi ishobora kubaho kimwe nuko nawe yakitsinda atiri watatiri wanagitanga yashobora no kukitsinda kimwe nuko yatega umuntu bagatera penalty ngira ngo rero ya twakomeje kumugirira icyizere ariko none bitewe ku match yagendaga izamuka aya Sigari ngira ngo ukuntu bari bapanze ibintu byabo nuko batashaka gukinira iwabo bagombaga kuzana imipira yose miremire kwa Jacques Kadevia Chabalala akagenda ibyo rero byasabaga umukinnyi ufite intelligence nka Moss kugira ngo aduturize defense ajyageze kwanticipa muri izo couverture ya Omar hanyuma ngira ngo niyo mpamvu twakoze iyo ramprasma ntago John ari kumuhana kuko nta cyaha yakoze umupira n'umupira Didier ngira ngo n'umukinnyi mwiza yabawe akoresha imbaraga nyinshi adufasha kubona ibisubizo n'umukinnyi ushobora gutanga akazi kuri defense ntago atuma defense ituza ngira ngo rero bitewe na intensity match yari iriho n'igitutu twari turiho birumvikana yakoresheje imbaraga nyinshi aza no kugongana n'umukinnyi mwivi byamuviriyemo kubabara ariko tumuha chance kugira ngo tubonye tumubone mu yindi minota nka 15 ya second half navuga rero ko imbaraga ze zari izo ngizo twagomba kuzanamo andi maraso masha Leo Dani nawe wadufashije akabona anadutsindiye igitego cy'insinzi nawe namushimira kuko kuza muri match nk'iyi ngiyi ugakora ikinyuranyo ugakora difference ugatanga insinzi ni ibintu byiza cyane navuga rero kuri Hesbon we ya nkuko nabivuze haruguru match ya lifte intensity yo hejuru yakoze cyane abakinnyi bo hagati baravunika ngira ngo rero yakoze cyane yakoze amakurse menshi yageze abagira kadeshir alaka yatangiye gufatwa n'ama cramps so byari ngombwa ko nanone tumukuramo bitaraba binini cyane squad nziza hano abakinnyi beza yabo twasanze yabo twongeyemo ariko birumvikana dufite akazi kenshi ibyo ntabwo bihagije gusa ko hari abakinnyi beza hari imbaraga dusabwa hari ibyo dusabwa kugira ngo dutange kugira ngo mu by'ukuri dushimangire ko turi abakinnyi beza ngira ngo rero muri match nakubwira ko hari squad nziza turakorana neza tuzagerageza gukomeza gutanga ibyo dufite kandi abakinnyi bashya bazanyemo amaraso mashya n'abasanzwe ngira ngo barimo baruzuzanya neza ibyo ngibyo ahubwo nabisobanura neza kugira ngo n'abatabizi babimenye n'ubu turatsinze ariko tuzakora inama twatsinda twatsindwa inama igomba kubaho kuko ntabwo hari byinshi biba byagenze neza hari byinshi biba byagenze nabi twiyo tuba turi kuri bench ntabwo hari byinshi tutabona ariko tuba dufite nanone abayobozi baba bareba nabo uko bitagenze neza cyangwa ibyagenze neza
So ziba ari inama nyunguranabitekerezo ntabwo ari inama zabyacitse ni inama zihoraho nuko gusa ariyo mwamenye kwerako twatsinzwe ariko niyo twatsinze dukora inama ni ibintu bisanzwe.